ubwo utari Maria azansange inbox nzabimusubiza ubu ntabwo nahita gusa mbisubijejo wenda cyangwa se sitasigaye ihinduka mwabyumvise nuko okay so thank you so much like what I can tell them to those international people who are at our campus. First of all, they're most welcome. They're welcome in our country, they're welcome in our campus. We are there for them. Do not feel like they are alone. If they feel like they want to consult us, we'll be there for them. We are not here for Rwandese only. We are voted by both of them. So they have to feel most welcome and feel at ease and feel at home. So that is what I can tell them. And of course, they have to enjoy the studies. That is what you can tell them. What is your post? Minister of Gender. This is the Minister of Gender at Ines Ruhengeri. So which means that is going to share with each and everyone across the country that are being presented at Ines Ruhengeri. Don't be shy, you guys. Be free at her. Loud TV 250. The Siren Show. Minister cyangwa se Honorable Bamporiki Edouard niwe muntu w'inzobere tuzi uhagarariye ibintu bijyanye na Rwandan values. Uwo muntu ahuye nawe muri cya gihe uri Minister of Education in our country. Sibyo? Mwicaye mu kanogano bizanye neza ibintu bijyanye mwese buri wese adifandinga posta hagarariyemo. Iyo discourse mwagiranye wowe nawe yarangira mu burezi bwa kaminuza hahita hinjira muri hesomo. Ikiremwa muntu ngifata reka mvuge ngo ngifata nk'ikiremwa kirusha ibindi ubwenge, ngifata nk'ikiremwa kirusha ibindi gutekereza, ndetse ngifata nk'ikiremwa kirusha ibindi gukora. Yego reka twongere tubashimire mwebwe bari hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda iyi ni Loud TV 250 nanone. Nkuko mumaze kubimenyera nanone turacyabibutsa gukora subscribe, like, share na comment kandi tubibutsa ko turi muri Grace B&B cyangwa se Grace Bed and Breakfast aho ushobora gusohokera wowe n'inshuti zawe bakaba bagufata neza cyane ko hari na free wash ndetse na free wifi. Na ahantu heza rero bagufite ibyo kunywa byiza, ibyo kurya byiza ndetse naho kuryama heza cyane. Ushobora kuhasohokera wowe n'inshuti zawe, abavandimwe. Couple nazo ntago zihejwe cyane ko ari ibintu by'ingenzi cyane. Ushobora rero kunyura kuri booking.com ukaba wa scrolling down ugashakisha Grace B&B ukabasha kubookinga hakiri kare. Abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ntago muhejwe. Booking.com ukaba wa scrolling down ugashakisha Grace B&B ukabasha kubookinga hakiri kare. Abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ntago muhejwe. Uyu munsi rero turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane ariko nanone muri make yanumvise ko ngari umuyobozi agiye kutubwira ibyo ayobora, abayobora n'uwo ari we ese ari mariye ibintu nk'ibyo byose agiye kutubwira tumenere mu mayange ndetse niba ari ndabana nta rutoki rwambaye afite. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Dusabeyana, abaniga muri Ines Ruhengeri mu mwaka wa 3 muri Biomedical Laboratory Science. Ubwo ni ibijyanye n'ubuganga, bijyanye no gupima. Ndumva ari ibyo ngibyo. Nkuko babivuze rero nk'abandi umwe mu banyeshuri bahagarariye abandi Minister of Gender cyangwa se mu Kinyarwanda bajya ngo ni komiseri
ushinzwe iterambere n'uburinganire by'umwari n'umutegarugori muri NES Ruhengeri. ati yiga biomedical lab scientist, bivuze ko narangiza azaba ari lab scientist cyangwa se abatumva lab scientist abari bo ne babandi bapima ibizami kwa muganga muri laboratoire. Hari ikindi ntitubasobanuriye ahenshi muzabumva cyane nko muri no minsi abari gupima COVID-19 nabo. Ikindi amaze kutubwira nuko ari umuyobozi ahagarariye gender balance cyangwa se uburinganire mu banyeshuri ba NES Ruhengeri. Byaje bite kugira ngo uhitemo kuba umuyobozi uhagarariye gender? Okay, ukuntu mbere na mbere ukuntu byanjemo nkigera muri NES nagiye ngirirwa amahirwe gake gake nyine yo kugenda menyana n'abayobozi ko kundi bya bikorwa nyine bitegurwa ku ishuri ukabyatendinga ukagenda umenyana n'abayobozi. Sometimes nanjye nkagira nka role mfatamo nyine nkiri umunyeshuri usanzwe. Rero igihe cyarageze cyo kwiyamamaza, mbere na mbere nyine ngiye ubwanjye numvaga bindimo, ariko buriya kuyobora bishobora kuba bikurimo gusa nanone sosiyete urimo batabikubonamo. Rero mbere na mbere inshuti zanjye zabanje kubingiramo inama, barambwira nyine wakwiyamamaje urabishoboye, ntabwo ari ubwa mbere twaba tukubonye mu ibikorwa byo mu kigo bisanzwe bibukitabira kandi uri umunyeshuri usanzwe. So rero turumva uramutse ugiye mu buyobozi ugira amahirwe bakagutora byaba byoroshye. Nuko rero nanjye byanjemo, kandi buriya iyo umuntu yifitemo ubushobozi ndetse akagira na support, kuko burya gutora ni abantu, iyo yifitemo ubuyobozi ukagira na support y'abantu biba ari ibintu byoroshye nyine urakomeza. Ati nuko yigiriye icyizere bamusaba ari benshi nawe arabibemerera. Reka dutangire gatoya, ubundi mu buzima wakuze uri muntu ki, wakuze wimva kuzaba iki kugeraho wumva ko ukwiye guhagararira abantu kandi ntagire n'umubangamirwa? Okay. Mu buzima busanzwe nkiga primaire, tangira unatubwira ahantu wize twumve ko ari ahantu hari aho bihurira. Okay, niga muri primaire nigaga ku kigo cyitwa Sinayi Kibandera ya Gasabo. Muri Gasabo yego. Naho ngaho nize, noneho nyine guhera nko mu wa gatatu primaire mu wa kane nakundaga kujya mu bintu bya debating cyane, nyine ntago byajyaga biba ntahari. Byose byabaga nabyatendinze inshuro nyinshi narabikoraga. Ngeze mu wa gatanu primaire nimba mbyibuka neza mba head girl. Ngeze mu wa gatandatu kubera ko nari ndimo gusoza bangira nyine assistant head girl. Urumva muri primaire ni hahandi utazi cyane ibijya mbere, ariko wowe gusa ubona ibyo ukora nyine bagenda bakugirira icyizere. Ngeze na secondaire narabikomeje cyane kubera ko nko muri A level cyangwa ngeze muri section nabwo natendinze amakompetisiyo menshi, nko guhera nko mu wa kane kugera mu wa gatandatu nagiye natendinga amakompetisiyo. Nyine nagiye mpagarara ikigo ahantu henshi hatandukanye. Mbere byatangiye ariko akundi njya muri debating club nkuko nari narabimenyereye nkiri muri primaire, noneho nkajyayo nka debatinga, ubundi gutyo mukiri mu kigo, ubundi ukumva ngo habaye kompetisiyo hanze y'ikigo, kavuga ati ninde munyeshuri buduserukire, bati naragenda gutyo yabigenda binkoramo gutyo. Rero ngeze no muri kaminuza ndabyibuka mu wa mbere higeze kuba debate, nabwo ndazatendinga, ntekereza ko ariho hambere wenda nabwo nagiye menyanira n'abantu kuko twari tukiri bashya mu kigo tukiza. Ndabyatendinga nkasohoka kwa kundi uhura n'abantu bakavuga wow debatinga neza ibiki n'ibiki gutyo. Nanjye nyine nongera kwidevelopingamo iyo spirit, kuko buriya iyo umuntu akigera muri kaminuza uba ni nko navuga ngo utaraba defined neza, ariko nyine abantu ugiye uhura nabo, society ugiye uhura nayo, ibikorwa ugiye watendinga bigenda biguha umurongo. Birangira ubaye umuyobozi kubera ibikorwa wagendaga witabira cyane, ko witabiraga ama debates atandukanye mu bigo bitandukanye. Bitumye mpise nibaza kuri ubu ngubu wibitseho impano yo kuvuga indimi zingahe? Twumve ko niyo gender koko uhagarariye hari aho izageza abanyeshuri, cyane ko muri NES Ruhengeri huzuyemo abavuga French, English, Swahili, Kinyarwanda. So urumva ko ari abantu batandukanye.
nibitse ntuzimbaze ngiye kuzivuga nibitseho impano yo kuvuga indimi kugeza izi saha. Nibitseho impano yo kuvuga indimi 3 neza cyane. Nyine twongeye kujya twiga igifaransa cyo ntabwo navuga ko ari cyane, ariko icyongereza ndakivuga neza, Swahili nayo ndayivuga, kongeraho n'ikinyarwanda of course bikavukira. Yego. Ati avuga indimi 3 kandi neza pe ukuyemo igifaransa. Ukuyemo igifaransa. Kuri ubu ngubu niki wakora kugira ngo na babandi uhagarariye cyane ko Ines ihagarariye n'ibihugu byinshi cyane. Yego. Gira ikintu ukora kugira ngo nabo bandi bakumve. Kuko hari abatakuzi kandi baturuka Chad, Germany, hari abatakuzi. Nese ubutumwa bwawe babwumva mu Kinyarwanda? Yes. Okay, thank you so much. Like what I can tell them to those international people who are at our campus. First of all, they're most welcome. They're welcome in our country, they're welcome in our campus. We are there for them. Do not feel like they are alone. If they feel like they want to consult us, we'll be there for them. We are not here for Rwandese only. We are voted by both of them, so they have to feel most welcome and feel at ease and feel at home. So that is what I can tell them. And of course, they have to enjoy the studies. That is what you can tell them. What is your post? Minister of Gender. This is the Minister of Gender at Ines Ruhengeri. So which means that is going to share with each and every one across the country that are being presented at Ines Ruhengeri. Don't be shy, you guys. Be free at her. Yes, urabona riki? Yes, that you are most welcome, said by her. Urabona ariki ugiye guhindura mu ku mwanya wa post, ku mwanya wa gender hariya muri Ines Ruhengeri. Ubona ko hari niba tuvuge hari icyo wabonye kitagendaga at the past years. Urabona ariki ugiye gukosora? Okay, mbere na mbere mbanje gushimira bagenzi banjye babanje bo naje simbura se cyangwa bo naje ntera ikirenge mu cyabo. Ikigaragara cyo ngiye icyo nashoboye kubona cyo nuko bari barakoze, naho navuga ngo bari baragerageje kuko hari byinshi bakoze kandi nanjye nabonye bavuga nti ibi ngibi nzabikomereza. Rero mbere na mbere buriya iyo umuntu yagize itangiriro ryiza cyangwa se yagize abamubanjirije bakoze neza biroroha cyane, abona umurongo abona naho akomereza. Rero nanjye nkomereje ku byanjye nka kimwe mu cyanteye kumva cyane ngize iyo iga yo kwiyamamaza, nkumva nyine mfite n'icyo nabagezaho, nuko nabonye ko ihame cyangwa se ihame ry'uburinganire muri Ines uburyo byumvikana se cyangwa bigaragara, ubu biri kugaragara ko abakobwa bari kugenda bazamuka cyane. Noneho ugasanga ese haba kuzamuka umukobwa yaba ari umusore yaba ari kubifata nkaho ari uguhangana cyane, cyangwa se yaba ari kubifata nkaho ari ukumubangamira, cyangwa ahubwo arimo arabifata nkaho ari kuvuga ati mushiki wanjye arazamutse, noneho reka dukorere hamwe kugira ngo dukomeze guteza Ines yacu imbere. So icyo nicyo kintu cya mbere numvaga nshingiyeho cyane, cyo kuvuga ngo ubu noneho nimba bigaragara ko umwana w'umukobwa ashobora guhagarara agakompeta n'umwana w'umuhungu, noneho ikigezweho ni ukureba ese wa muhungu barimo bakompeta arimo arabifata ati, arimo arabyumva gute, arimo arabibona ati. Rero ni nkaho navuga ngo ni nka sensitization cyangwa se advocacy mainly iyo dushaka gukora kugira ngo tugaragaze ko noneho ubaho urubyiruko rugeze ni urwo gukorera hamwe. Ntabwo ari urwo kuvuga ngo niba ngenda umuhungu nkabona umukobwa yazamutse bintera ikibazo, cyangwa se niba ndi umukobwa nkabona umuhungu hari ibyo ari gukora sinumve ko namufasha ahubwo njye ku ruhande nkuru kwanjye. Oya, turashaka ko twese dukorera hamwe nk'umuryango wa Ines muri rusange, kuko buriya uburinganire ni ikintu tuzasanga ahantu hose, haba muri Ines, hanze ya Ines, dusohotse mu kazi tuzajyamo, muri sosiyete tuzabamo. Rero tubaye twarabyumvise neza, twarabisobanukiwe kandi twarafatanyirije hamwe, bizatworohera kubana na babandi tuzasanga. Nuko nguko ati nuko nguko twese tugomba kuringanira. Ubona
cyangwa se leadership governance y'abanyeshuri hariya mu kigo cya Ruhengeri Ines Ruhengeri urebye ubona the whole governance igizwe n'igitsina gore ubona ntabwo bamufitemo cyangwa se indi mbogamizi iri aho ngaho ariko mutabashije gutangariza abandi. murakoze cyane kumbaza icyo kibazo ariko twebwe ntabwo tubibonamo nk'imbogamizi ahubwo tubibonamo nk'ubushobozi tukanabibonamo nk'ibyo kuduha imbaraga kugira ngo noneho tugaragaze se ko wenda nka community zari ishobora kuba yaradutoye Ines muri rusange wowe wenda hari nk'abatekerezaga akavuga bati tugiye nyine ari bo ugasanga nibo bafite izo mbogamizi kurusha twebwe bari gutora rero ahubwo iyo tubibonye gutyo biduha imbaraga zo gukora cyane kugira ngo dukureho za mbogamizi tubereke ko noneho duhari kugira ngo tubafashe duhari kugira ngo dukore nk'uko habaye harimo n'abahungu benshi nabo bakora mbega biduha imbaraga twebwe nk'abari muri komite yaba bagifite n'abandi bose biduha imbaraga zo kumva ko twakora cyane ahubwo kugira ngo tubereke ko hari icyizere cyabo dushaka kubaka hari imbaraga dushaka kubaremamo hari umwuka dushaka kubereka ko natwe nk'igitsina gore dushoboye. ndikwireba nyine nazo gufata nkagira ngo urugero rubanze rugire ntabwo nkiri kurangara cyane niba focused nk'umuyobozi nyine bimeze neza. yego ati bituma bibatera imbaraga kuba mugaragaramo muri igitsina gore muri benshi cyane kuva kuri guild president ni igitsina gore nawe uri igitsina gore n'abandi yewe ndetse n'uhagarariye disabilities nawe nuko bimeze. Niki wabwira ku bantu bagifite imyumvire yuko female badashoboye kuyobora? ikintu cya mbere nababwira cyo nuko ubundi kuba umuyobozi ni ibitekerezo umuyobozi singano ntago umuyobozi ari igitsina ntago umuyobozi ari ukuvuga ngo ni umukobwa se cyangwa ni umugore ntago ari kuvuga ngo ni umumama se cyangwa ni umupapa oya umuyobozi ni ibitekerezo ndetse na willingness yo gutanga ibyo ufite ni ubushobozi n'imbaraga umuntu aba yibonamo rero icyambere nababwira nuko nabamara impungenge nkababwira ko kuba turi abakobwa biganjemo se cyangwa turi igitsina gore cyiganjemo ni ubushobozi natwe twifitemo nk'uko abandi bose babyifitemo ntabwo ari weakness yacu cyangwa se wenda y'abadutoye ahubwo ni ubushobozi nabo batubonye bakavuga bati bari abantu twizeye ko hari icyo bazatugezaho ahubwo icyo nabizeza cyangwa se nabasaba baduha umwanya batwisanzureho batugezeho ibitekerezo byabo ubundi natwe tuzakorera mu cyizere cyabo. Ati musangire ibitekerezo kandi babaha umwanya. Wiga muri biomedical cyangwa se health related things sibwo bwa mbere umwana wiga iyo department wigamo aribwo agiye guhagarara abandi? sintekereza ko ari bwo bwa mbere ariko nanone ni gakeya ntabwo navuga ngo ni bwo bwa mbere gusa nanone ni gake ni ku rugero ruri hasi ariko nabivuga yego kuko ntabwo navuga ko ari bwo bwa mbere. Yego mu kwiyamamaza kwanyu wari uhanganye n'abandi ariko nanone twebwe turashaka ko hari motivation waha bari abantu bakitinya igitsina gore kuko baracyahari of course nubwo mwebwe mugaragara ariko baracyahari bitinya bakumva ko baba mu bigaragara bakaba baba presentable ariko muri bo bagifitemo ikintu cyo kwitinya bababwira iki? murakoze inama ya mbere nabagira burya icyizere ndetse n'inama nkuru ya mbere ni umuntu yiha bo ubwabo bazabanze bizere nta muntu ushobora kwemera kujya guhagarara imbere y'abantu cyangwa se kujya kwaninga gutsindira icyizere cy'abantu yumva ntacyo afite cyo kubagezaho kandi nanone ntago nyine ubundi mu kinyarwanda bajya baca umugani nyine ngo nta muntu nyine ngo utwike inzu ngo ahishe umwotsi rero sintekereza ko bo bashobora kuba bifitemo idea ahubwo bagoterwe nuko ari abakobwa ubwo nibibatera imbaraga bumve ko hari aho bashaka guhagarara bagenzi babo babanje bakahagarara
bumve ko bashobora no kuba ba role model cyangwa se hari intambwe bashobora gutera ari bo ba mbere bigakurura abandi benshi kubera ko buriya umuntu wese iyo yari afite ubwoba cyangwa se nk'ubu ngubu nkatwe b'abakobwa iyo ubonye hari umuntu ukubanjirije ndetse ukabona hari n'umuntu ukugiriye icyo cyizere uba wumva bikunejeje uba wumva ko hari intambwe agufashije gutera kandi buriya nanone iyo umuntu yakugiriye icyizere wowe ntugikoreremo hari nk'ukuntu nk'uwo umuntu ashobora kuba ari nk'umukobwa ugasanga hari abantu birirwa bamugirira icyizere akambwira ati kubera icyo utabikora rero icyo ngicyo ubwacyo ni ikigaragaza ko bashoboye rero inama ya mbere nabagira ntibakitinye bajye bumva ko bashoboye kandi bumve ko icyo baje guha abantu ari cyo cy'ingenzi message baje guha ubufasha baje guha society niyo y'ingenzi kurusha kumva ko ari abakobwa se cyangwa ari abadamu bagomba kumenya ko hari icyo bashaka guha abantu nyine icyo bashaka guha sosiyete nicyo kiremereye ubutumwa bwabo nibwo sosiyete ikeneye kurusha uko yakumva ko ari abakobwa se cyangwa ari abadamu ubushobozi bifitemo nibwo sosiyete ikeneye igitsina gore gifata yewe rero ku rundi ruhande njya mvuga ngo ama feminist sinzi niba mu byo feminist ni umuntu navuga nyine ni umuntu nyine ukora ibintu bimurimo kandi feminist ni umuntu like ufightinga for girls cyangwa se for women of course nyine ni umuntu ufightinga ku gitsina gore rero igitsina gore nyifata nk'abantu bakomeye abantu bashoboye abantu navuga ngo bafite inama kandi sosiyete ikeneye abantu bafite umutima w'ubumuntu sosiyete yifuza niba abantu mbega sosiyete niba abantu bo sosiyete ikeneye kugira ngo ikire niba abantu isi ikeneye kugira ngo ibe nziza nawe wibaze igitsina gore utekereze mama utekereze umubyeyi utekereze umukobwa utekereze n'undi nyine mbafata nk'abantu batanga ibyishimo mbafata nk'abantu nyine isi ikeneye kugira ngo ibe healed nta mutima mubi nyine ni abantu mfata like ni nk'ibiremwa nyine mfata mu buryo buri super ukuntu ati ni abantu afata b'intangarugero kandi bagomba kubaho isi ikaba yakira yes ni abantu nyine ariko nanone bashobora kwakira bashobora gusenya isi of course iyo babikoresheje mu buryo butari bwo kuri ubu ngubu uhagarariye gender balance ariko buri wese yumvise uburyo uvuze hari uruhande uri kote uhagarariyemo nta ruhande mvuga buriya iyo umuntu akubajije definisiyo y'ikintu uyivuga ukiti ariko nanone iyo akubajije uko ubyumva n'uko ubisanisha nanone hari indi context ubizanyemo iriya context nyiguhaye cyangwa se mbivuze ngendeye nyine ku gitsina gore igitsina gore sibyo ni ukuvuga ngo ni uko mfata igitsina gore hari n'uko mfata igitsina gabo ibyo byose byahurira hamwe ugasanga noneho nibyo bikoze ya si nziza nibyo bikoze ya sosiyete nziza ugasanga nk'ubu nk'urugero reka mvuge nk'akantu kamwe tuzi ko igitsina gabo ari abantu bakomeye ari abantu bagira imbaraga ari abantu bakorera hamwe urumva rero iyo imbaraga zahuye na rwa rukundo zigahura na wa muntu ushobora kuguha umunezero ni bya bindi bikora sosiyete nziza nanone ntabwo twakwirengagiza ko baba ari igitsina gore se cyangwa baba ari igitsina gabo hari like differences ziri hagati yabo ati hagati y'igitsina gore cyangwa se different between male and female harimo difference nini cyane straight away how do you talk about male of course they are from the beginning ubundi nyine ujye ureba mu mateka n'ikintu gituma bavuga ko abagore ari abantu basubijwe inyuma ni uko usanga ahanini ibikorwa byinshi byaraharirwaga abagabo ugasanga wenda nko mu Rwanda rwo hambere umugabo nyine yari umugabo mu rugo umugabo yari umuntu utavugirwamo umugabo yari wa muntu uvuga ngo famiye yose nica ahangaha igaca ahangaha ugasanga umugabo yari wa muntu mbega gufata imyanzuro rero nanjye ukuntu mfata males mbafata nyine nk'abantu mbere na mbere bari strong cyane they are strongly oriented ni ba bantu navuga ngo umwanzuro wabo ni abantu b'abakozi cyane nyine ku buryo isi cyangwa se sosiyete irabakeneye cyane kubera imbaraga zabo bafite nk'abayobozi
ukimara gutorwa nk'umuyobozi cyangwa se uhagarariye gender balance muri institute wigamo ni irihe sengesho washyize imbere y'Imana utajya gushyira imbere y'Imana cyane? Nkimara gutorwa isengesho rya mbere nashyize imbere y'Imana ryari utwishe ritajyaga ribaho. Isengesho nashyize imbere y'Imana nayibwiye ni Imana rero mbere na mbere kuba wemereye bagenzi banjye ko bangirira icyizere, uzampe no gukorera mu cyizere cyabo, uzandinde kubatenguha ndetse uzamena imbaraga zo gukora inshingano zanjye, mbega uzandinde kubatenguha, umpe imbaraga yo gukora ibizabanezeza ndetse no kubereka ko icyo bantoreye ari cyo mbereyeho, ahubwo ntabereyeho kuba nakora ibindi bitajyanye n'icyo mbega ndi ku buyobozi kubera abo, ntabwo ndi ku buyobozi kubera ngiye ku giti cyanjye. Rero uzampa imbaraga zo gukora ibijyanye n'ubuyobozi, nuzuza inshingano zungana wese kandi mu buryo bukwiye kugira ngo babone ko bantoreye ukuri. Umunyeshuri gukurikirana hirya no hino kuri izi saha uri kumusaba iki? Umunyeshuri nkurikirana ikintu cya mbere ndi kumusaba kuri izi saha, mbere na mbere turi abanyeshuri twaje muri INES kwiga, ibindi byose byiyongeraho ni ubumenyi ngiro, ariko ubwa mbere bukuru nubwo duhabwa n'abarimu. Mbere na mbere nabasaba kongera imbaraga mu masomo yabo, nkabasaba kongera imbaraga mu cyabazanye kugira ngo ndetse naho bazasohoka bajya bazabe bafite ubumenyi, bazabe bafite kandi ikigaragaza ubumenyi ni ya diplome ducyura. Rero nabasaba gukomeza gukora cyane, haba ari mu ishuri ndetse ariko by'umwihariko mu ishuri. Nicyo kintu cya mbere nabasaba, bige cyane, bakore cyane, bakurikira amasomo. Ku banyeshuri twese ntabwo kwiga ari urugendo ruba rworoshye, ariko turabikora kandi tukabishobora kuko tuzi ko nubwo bikomeye ariko ntibigoye cyane. Rero ikintu cya mbere nabasaba ni ukwiga. Icya kabiri nabasaba ni ukugira disipurine mu byo bakora. Buriya ibyo twakora byose, kandi burya disipurine ni nabwo bumuntu. Nuba ufite disipurine ni hahandi uzabona umuntu w'umukecuru uri kugenda ukumva uramwubashye, ukumva wamufasha. Ni hahandi uzahura n'umuntu urwaye, niyo waba wenda utari bumuvure ngo akire, ariko no kumubwira neza naho ni uwundi mutima mwiza. Rero nabasaba kugira disipurine, dupresente INES neza hanze mu gihugu, muri sosiyete. Nibyo bizatuma hakomeza kuza abanyeshuri benshi, nibyo bizatuma babona ko INES irimo irasohora abantu, hanyuma yo kuba bafite ubwenge, bafite ubumuntu, sosiyete irabakeneye. Rero nicyo nabasaba. Ikindi kandi nabasaba nyine bakomeze gufashanya hagati yabo, bakomeze gufashanya. Ati abanyeshuri mukomeze keep working together for the positive. Mu ijambo rimwe n'icyo wasaba abayobozi ba kaminuza, not the student leaders, ariko abayobozi bahagarariye institute ya INES Ruhengeri? Icyo nabasaba nabo bakomeze kutubera ababyeyi beza ndetse bakomeze no kutwumva, kandi niho navuga ngo bakomeze mbega no kudushyira mu murongo ukwiye, mbega bahozeho, bakomeze kutwigisha nyine, batwongere uburere. Ati bakomeze babongerere uburere bwiza. Bababangamira se babigenza bati mu buhe buryo? Nzi neza ko buriya abayobozi nabo ahangaha muri INES bari mu cyimbo cy'ababyeyi bacu. Nzi ko akenshi buriya nubwo kera bajyaga bavuga ngo inkoni ngo ntabwo ivuna igufwa, ntabwo yica ingeso, ntabwo yica ingeso. Ariko nanone buriya uburyo bwose abayobozi batureramo sometimes biba ari uburyo navuga ngo bukarishye, ariko nzi neza ko babikorana urukundo. Rero nabo ni nk'aho navuga ngo bakomeze kutwereka urukundo mu byo badukorera, bakomeze kutwereka urukundo mu buryo banaduhanamo, tubone ko ni ibitugeza ku cyiza, ntabwo ari ibyo kutubangamira se, ntabwo ari ibyo kutwica. Yego. Twiganira ku musozo ku kibazo kimwe cya nyuma. Nanone muri education ntirengagije ko uhagarariye gender balance cyangwa se uburinganire muri INES Ruhengeri. Ubaye uri Minister of Education mu gihugu ubona ririhe rindi somo ushobora kongera muri institute cyangwa se muri campuses?
Okay, usimba indi ministre education irindi somo nakongeramo buriya. Irindi somo nakongeramo ni isomo rijyanye n'ibintu bya mental health. Nakongeramo isomo riri related n'ibintu bya mental health. Niryo nakongera. Ati wakongeramo isomo rijyanye n'ibintu bijyanye na mental health. Ariko muri medicine biba biriyongera ngo njye mvuze muri rusange generally. Okay, so njyewe nari mvugiye wenda nko kuri level ya secondaire se cyangwa nka primaire hafi aho ngaho. Naho nari mvugiye kubera ko muri kaminuza nta kintu tutahasanga buriya hanini kubera ko biterwa na orientation y'umuntu afite n'inzozi ndetse wenda n'amanota rimwe na rimwe yagize, ariko akenshi ibintu byose muri kaminuza y'u Rwanda ntekereza ko ibyo udasanze hamwe bisanga ahandi. Ubwo nari mvugiye igisubizo cyumvikanye ubona muri education of Rwanda wakongeramo isomo rijyanye na mental health muri institute cyangwa se mu campus cyangwa se mu universities ari mu Rwanda. Ni nk'iyihe ndangagaciro ubona bakwiye kugenderaho hose? Ndangagaciro mbona muri kaminuza hose dukwiye kugenderaho. Reka nkwibariza ikintu ndumva kigoye. Ndangagaciro tukireke Minister cyangwa se Honorable Bamporiki Edouard niwe muntu w'inzobere tuzi uhagarariye ibintu bijyanye na Rwandan values. Uwo muntu ahuye nawe muri cya gihe uri Minister of Education in our country, sibyo? Mwicaye mu kanoganogeza neza ibintu bijyanye mwese buri wese adifandinga post ahagarariyemo, ubona byarangira education yiyongiyemo irihe somo mu kiganiro mwaba mwagiranye uri Minister of Education? Ubona icyo iyo discourse mwaba mwagiranye wowe nawe yarangira mu burezi bwa kaminuza hahita hinjiramo irihe somo? Murakoze. Ikintu cyo mbona cyo buriya iyo urebye mu ndangagaciro z'u Rwanda nuko wenda ahanini atari cyane twebwe nk'urubyiruko dufata umwanya ngo twongere tuzisubiremo zose, ariko usanga ibyinshi n'ubundi biba birimo. Ahubwo icyo twarangira tugeze kuri ya advocacy na emphasis yo kugira ngo ahubwo twabirinforcinga mbega. Ntekereza ko nta gise cyane twakongera kugeraho, ahubwo twakongera tukabirinforcinga kubera ko uriya hari nkaho wenda nko mu turere se cyangwa mu midugudu hari nk'ahantu usanga ibyapa biri indangagaciro cyangwa se winjira no muri kaminuza nk'urugero nko muri Inesi. Buriya iyo usomye usanga ibyinshi birimo, ahubwo ugasanga ikibura ni ya reinforcement yo kugira ngo twebwe nk'urubyiruko bijye biduhora mu matwi mbega bijye bihora bidukorogoshora. Rero mbona icyo twarangira tugezeho ni ya advocacy ndetse na reinforcement yo kugira ngo za ndangagaciro turushaho kuzishyira mu bikorwa. Urasubiza yego cyangwa hoya? Bivuze ko byarangira hari irindi somo ryinjijwe muri kaminuza ku bijyanye n'indangagaciro nyarwanda. Yego cyangwa hoya? Yego. Kubera iki? Kubera ko nk'uko ndimo mbikubwira izo ndangagaciro mu by'ukuri zirahari zanashyizweho, ariko nkatwe nk'urubyiruko icyo tubura ni kwa kongera guhora tuziyibutsa. Mbega ni kwa kongera guhora tuziyibutsa tuzisubiramo noneho kugira ngo bijye bihora bidukorogoshora. Urugero nimba ari nk'indangagaciro wenda nyine ni ukuvuga ngo ikibura ni uko twebwe nk'urubyiruko duhora tubigendera mbega tubyumva rimwe urumva tugahaguruka tukagenda. Sometimes ugasanga tubisize no kuri ntebe twicayeho. Noneho icyaba kibura ni ukuvuga ngo duhore tubyumva noneho tujye tubigenderamo, duhore mbega turusheho kubyimakaza kurusha uko twari dusanzwe tubyimakaza. Reka twongere tubashimire mwebwe abari bakurikiye Loud TV cyangwa se abakomeze kuyikurikirana hirya no hino. Uyu ni a Minister of Gender
uyu ni Miss of Gender Equality mu kigo cya Ines Ruhengeri, kandi tubizije ko uko tuzagenda dushobozwa kose tuzagenda tubagezaho buri umwe ku giti cye tureba ese niki aduhishiye cyangwa se niki ahishiye abo banyeshuri ahagarariye. Uyu nta wundi ni Anne, umwite uko ushaka, cyane ko ari na single simbizi. Ibindi The Silent Show nakagaruka n'ikibona tutakwaje kandi cyari gikwiye. Ntacyo ati byose twayimubajije. Uri mariye uri booked. Yesuweza nubwo utari Maria azansange inbox nzabimusubiza. Ubu ntabwo nahita gusa mbisubijeho wenda cyangwa se sitasigaye ihinduka. Mwabyumvise Nuko Loud TV 250. The Siren Show.